si uko bigomba kumera. Wowe niba uri umugabo mutega amatwi umuha umwanya, niba muri mu kiganiro nta muri mu cyumba nta muri muri salo wimuca intege mu bintu arimo arakubwira, mutega amatwi umuha umwanya. Nazana igitekerezo yego niyo mutagikomfirima ngo mukiboneze, ariko banza ucyumve mukinonosore ubone kuzana cya kindi cyawe kizima, ariko wabanje kumuha umwanya. Biriya bintu bituma umukobwa yumva yuko nawe afite uruhare mu iterambere ry'urukundo rwanyu, yumva yuko atari wowe uhariye iki ikiganiro, yumva yuko atari wowe uhariye iki urugo cyangwa se urukundo rwanyu. Akantu ka gatandatu ari nako ka nyuma ni ukumutakagiza. Kumutaka ukamubwira yuko abenze, wenda nta n'ibintu bya danje ahagaze, ukamutaka ukamubwira yuko ari we muntu ukomeye, ari we muntu wawe, ari we muntu ushoboye, ukamwereka buryo ki abuze muri urwo rugo cyangwa se abuze mu rukundo rwawe wahomba cyangwa se wakwikubita no hasi rwacika. Ni utwo tuntu dutandatu mfite nshaka kubagezaho. Niba wabikunze andika muri komenti uvuge ngo ukeneye n'utundi tuntu, utange ibitekerezo, ubutaha nzajya mbibagezaho. Murakoze cyane, mwari kumwe nanjye Aime, naho ubutaha. Abantu mukundana mbifurije urukundo rwiza, mukomeze muryoherwa n'isura nziza y'urukundo, mukomereze aho ngaho kabisa. I love you so much, bye bye.